tubahaye ikaze mu mugoroba wo kwibuka no kwizihiza ubuzima bwa muzehe Pasteur Ezra Mpyisi umukambwe umubyeyi wacu watuvuyemo tariki 27 z'uku kwezi kwa gatandatu ku isabato ku myaka 102 y'amavuko kwa gatandatu mu gitondo nibwo twamenye inkuru mbi yuko muzehe Pasteur Ezra Mpyisi yitabye Imana uyu munsi nibwo hatangiye imihango yo kwizihiza no kuzirikana ubuzima bwe abenshi dukunze kwita ikiriyo tukaba tubahaye ikaze muri uno muhango aho tugiye kubagezaho uko byifashe ari kubera kino kiriyo tunyuzamo tubabwira amwe mu mateka yaranze uyu mukambwe muzehe Pasteur Ezra Mpyisi dore ko yari umwe mu bavuga butumwa umubyeyi umukambwe inararibonye ukunzwe n'ingeri zose hano mu gihugu cy'u Rwanda ngira ngo ku mashusho muri kubona abantu batandukanye bari kwitabira uno muhango wo gusezera no kwizihiza ubuzima no kuzirikana amateka yaranze muzehe Ezra Mpyisi biganjemo abana be abakazana be abuzukuru be abuzukuruza ubuvivi ndetse n'ubuvivure nkuko benshi iyo tubyiruka twifurizwa kuzabyara abana kugera twuzukuruje no kugera ku buvivure muri rusange sofa abamaze kuhagera ngirango muri kubona wahoze ari premier ministre wa leta y'u Rwanda bwana Bernard Makuza n'abandi bagiye batandukanye ubona ko bakomeye ariko baje kwifatanya n'umuryango wa Pasteur Ezra Mpyisi muri bino birori abahagera bari kuganira mu matsinda ibiganiro bigaruka ku buzima bw'umubyeyi wacu ndetse nuko bakiriye inkuru y'urupfu rw'umubyeyi wacu muzehe Pasteur Ezra Mpyisi rero amwe mu mateka y'uno mubyeyi icyo bamenya nuko muzehe Mpyisi yari umwe mu banyarwanda babitse amateka ahambaye yo hambere ku ngoma z'abami ayo yabwiwe ndetse nayo yabayemo cyane ko yanabanye cyane by'umwihariko n'umuryango w'umwami Rudahigwa ndetse akaba yaranabaye umwe mu bajyanama b'umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa watanze mu mpera z'umwaka wa 2016. Ezra Mpyisi yavutse tariki 19 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka wa 1922 bivuze ko mu minsi 20 iri imbere yaza kuba kiriho yari kuba yujuje imyaka 102 n'ubundi niyo yari afite yavukiye Inyanza mu majyepfo avuka ku ngoma y'umwami Yuhi wa gatanu Musinga ubuzima bwe bwose akaba yarabumaze ari umubwiriza butumwa ari umuvuga butumwa ari umugabuzi w'Inkurunziza Yesu Kristo mu itorero ry'abadivanisti b'umunsi wa 7 ari nabyo byamuhesheje kuba mu nama nkuru y'igihugu yagiraga inama umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa rero Rudahigwa amaze gutanga Mpyisi yakomeje kugira inama wari umusimbu yariwe umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa umusimbu kugeza mu 1960 ubwo yahezwaga ishyanga n'ababirigi ku busabe bw'ishyaka aparime Hutu Mpyisi yabayeho impunzi agaruka mu Rwanda 1977 kandi n'umwe mu naribonye zashinze kaminuza y'abadivanisti b'umunsi wa 7 ya Iniraq ndetse akaba yaranatangije ishuri rya Bibiliya Inyamirambo Mpyisi yarakunzwe kugarukwaho cyane ku mbuga nkoranyambaga kubera imvugo ze zitangaza benshi ariko zinarimo inama
n'ubupfura n'ubunararibonye utasangana abandi bantu abari bo bose. Mu butumwa bwagiye bujya hanze nyuma yaho inkuru y'urupfu rwe imenyekanye, benshi bakunze ngira ngo ku mashusho muri kubona wahoze ari Premier Ministre Bwana Bernard Makuza aramukanya n'abagize umuryango wa Ezra Mpyisi, akaba yaje kwifatanya n'umuryango rero wa Ezra Mpyisi muri bino bihe bitoroshye barimo, ibihe byo kubura umubyeyi wabo, ibihe byo kubura papa wabo, ibihe byo kubura umukambwe Ezra Mpyisi. Rero cyo mwamenya nuko Ezra Mpyisi ku myaka ine yari bwatangiye kunywa inzoga rikaza kubireka, ndetse akanavuga ko ibijyanye n'ubusambanyi bituma umuntu asaza vuba, akaba nabyo yarabyirinze, ndetse no kuba yaririnze kujya muri politiki cyane ko abayigiyemo burungano rwe benshi muri bo batigeze bahirwa n'urugendo rwa politiki, cyane ko yakaniye umwami Rudahigwa, ndetse n'uwo yabereye umujyanama Ndahindurwa mu kuba yamujyana muri politiki. Amagambo ari ku ifoto ya Ezra Mpyisi yagira ati, n'amagambo tubona muri Timoteyo wa kabiri igice cya kane umurongo wa karindwi n'umurongo wa munani agira ati, narwanye intambara nziza, ati narinze ibyo kwizera, ibisigaye mbikiwe ikamba ryo gukiranuka, iryo umwami wacu mucamanza utabera azama kuri urya munsi. Nyamara si njye njyenyine, ahubwo ni abakunze kuzaboneka kwe bose. Ezra Mpyisi yabaye umubwiriza butumwa mu itorero ry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi, ndetse usibye n'ibyo ngibyo yanakundiwe imvugo ze n'inyigisho zitandukanye agiye atanga. Ubuzima bwe n'amateka ye ni byinshi na wabirondora ngo abirangize, ariko hari byinshi uyu Ezra Mpyisi tuzamwibukiraho, cyane nk'isomo ryo kubaho igihe kinini cyangwa igihe kirekire, cyane ko n'abana be iyo ubitegereje ubona ko bageze mu zabukuru kandi bagikomeye kandi nabo bameze neza. Hari umunsi umwe Mpyisi yigeze gutangaza ko kugira ngo ababyeyi be bamwite Mpyisi, murumva ko ari izina ritangaje. Yavuze ko ababyeyi be bageze kumara igihe kinini babyara abana bagera mu mabyiruka bakitaba Imana, rero baza kwigira inama yuko baramutse bise umwana wabo izina tujyanye n'igisimba dayimoni zitamutinyuka ahubwo zamutinya, bityo kumwita Mpyisi biza gutuma aza kuramba, aza kumara igihe kinini ku isi. Ansoza kugira ngo ne kubarambira cyane ko muno muhango byinshi muri buze kubikurikirana. Mwamenya ko Mpyisi yize amashuri abanza muri Rwamata Adventist School, ayisumbuye ayigira mu ishuri ry'abamisiyoneri igitwe. Icyo gihe yize gusoma, kwandika no kuvuga igifaransa mu myaka 12. Tugataho nibwo Mpyisi yagiye kwiga, aza gusoza amasomo ku myaka 18, ahita ahabwa akazi ko gukorana n'abazungu nk'umukarani wabo nk'ushinzwe inyandiko z'Ababiligi no kuzibika. Murumva ko afite amateka menshi yari inararibonye ku mateka y'u Rwanda ndetse n'ibyabaye mu Rwanda mu myaka yatambutse. Kandi Mpyisi yize muri Zimbabwe abapasiteri 5-1, 5-3 aba umisiyoneri Kasai muri Congo, aho yamaze imyaka 3 mbere yo kugaruka mu Rwanda. Yagiye hanze nyuma yo guhugura n'abamisiyoneri bo muri Amerika na Afurika y'Epfo.
ndetse anigisha mu bice bitandukanye by'icyaro yamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Rero amateka ya Mpyisi ni menshi, ni maremare, cyane ko kuva 5 na 1 ahawe ubupasiteri ibijyanye n'iyobokamana yabigize ubuzima bwe. Ariko reka tubiharire abana be ababanye nawe kugira ngo aribo baza kutubwira ubuzima bw'umubyeyi wabo. Dukomeza kwihangana kandi tunarushaho kuzirikana natwe ku iherezo ryacu, cyane ko nk'abakristo nk'uko ubu butumwa buri kuri banderore mu mugoroba wo kwibuka ubuzima bwa Yezu Mpyisi bugira buti: narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narinze ibyo kwizera, ibisigaye mbikiwe ikamba ryo gukiranuka iryo umwami wacu umucamanza utabera azama kuri urya munsi. Nyamara si njye njyenyine, ahubwo ni abakunze kuzaboneka kwe bose. Timoteyo wa kabiri igice cya 4:7 wakugeza ku 8. Ese wowe uri kurwana intambara nziza, uri kurinda ibyo kwizera, ufite ibyiringiro by'uko ubikiwe ikamba ryo gukiranuka iryo umwami wacu umucamanza utabera azaduha kuri urya munsi? Witeguye kuzaboneka mu bazaragwa na ingoma na Kristo? Witeguye kuzahabwa ikamba ubwo umwami Imana azaba aje kwima ingoma ye? Rero nimukomeze mwihangane, nimukomeze mushikame, kandi mukomeze kwiringira ko umwami Imana nakabuza tuzamubona. Nimwihangane kandi nimukomere mu gihe twizihiza urupfu cyangwa twizihiza ubuzima bw'umubyeyi wacu muzehe Pastor Ezra Mpyisi. Atubwiriza nyuma yaho tariki 27 z'ukwezi kwa mbere tumenye inkuru y'urupfu rwe itangajwe n'abo mu muryango. Nimukomeze kwihangana, mugire ibihe byiza, kandi Imana ikomeze ibarinde.